Ku izina ry'Imana Nyirimpuhwe Nyirimbabazi. Bayisilamu, bayisilamukazi, banyarwanda bavandimwe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muri ibi bihe isi yose muri rusange n'u Rwanda by'umwihariko byugarijwe n'icyorezo cya corona virus 19, dufashe umwanya kugira ngo tubasabe ko mukurikira ubu butumwa mbahaye kandi mukabushyira mu bikorwa. Umuntu wese niyumva afite ibi bimenyetso cyangwa mukagira undi muntu mubona abifite, muzihutire gukora ibi bikurikira. Ku bafite telefone, hamagara nimero itishyurwa 114, cyangwa se wisuzume ukoresheje *114#. Niba nta telefone ufite, menyesha inzego z'ubuyobozi zikwegereye usaba kugutabariza. Banyarwanda, bayisilamu bavandimwe, kandi ndabasaba ko mwakomeza kugira umuco wo gukaraba intoki neza buri gihe, nibura hagati y'amasegonda 40 na 60, bigashimangirwa n'imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad, aho yavuze atugira inama, atubwira ati: "Nimumenya umudugudu watewemo n'icyorezo, muramenye ntimuzawugane, abawurimo ntibazasohoke muri uwo mudugudu ngo bajye hanze yawo, ndetse n'abawinjiramo ntibazawinjiremo, kugira ngo hirindwe gukwirakwiza iki cyorezo." Mugire amahoro n'imigisha y'Imana.